inzira satani yahisemo wabona ukwarimbura imitima n'uguhuza itorero n'isi kuko iyo ridahuje nayo nibwo rigira imbaraga yo kurwana nawe rikamunesha niko gukoresha ubujyanya mazaga kuru itorero akaryambura kwera kwaryo umudendezo w'idini utanzwe n'ubutegetsi n'ugushigikiwe nk'ikiza nta kindi ubugambiriye keretse gufatanya n'abapagani kwezi imana zabo na gatatu nubwo nahamagariwe kuyobora intara muri uwo mwaka nahamagariwe no kuyobora intara nahamagarwa nka pasiteri nari nzi ko ari umurimo mwiza nahereye mu ntara yitwaga yarushumo ikibungo nishimira uwo murimo w'ubupasiteri maze kuwishimira ikintu cyanangaje gikomeye ngiye guhembwa bwa mbere nahembwa 5,000 mbajije teresoriye waduhembaga kuki mpembwa 5,000 kandi namuritse amafaranga menshi arambwira turi ku ikosi tugiye nayoboraga amatorero 22 umwaka mumara mpembwa 5,000 kandi iyo ntara umwaka wagiye kurangira ikaswemo intara 2 bitewe n'uburyo imbaraga twakoreshaga uburyo Imana yampaye ukuboko kwiza tukagura umurimo kandi ibyo bimbaho nari mvuye mu kindi kigeragezo gikomeye ubu aho mbereye umudivantiste umunsi wa 7 imaze kugurisha ishuri 2 bwa mbere nagurishije tugiye kwakira Yesu ku rusumo turamutegereza tubona ko yaje turagurisha yanga kuza yanze kuza nibwo noneho mu gihe nari nangiye kubona ubuzima ntangiye kugira ibindi ubundi bucuruzi nangiye icyo gihe mpabwa intara nari umucuruzi w'amagare nyavana ngara muri Tanzania nyazana mu Rwanda nuko bamamagariye kuyobora intara ndumva ndavuga ni noneho ubu ngubu ubucuruzi reka mbureke ninjire mu murimo w'Imana ninjire mu murimo w'Imana ngiye gutungurwa ntungurwa no guhembwa 5,000 narimenyereye ubucuruzi buma amafaranga menshi ndavuga ni rero reka nihangane ukwezi kumwe wenda ukwezi kwa kabiri ko ngeze muri iyi ntari muri 250,000 nkaba ntigeze ku rwego rwo kumurika 1,000,000 wenda baraza kuzamura umushahara noneho ubuzima bukomeza ukwezi kwa kabiri ngiye kubona mbona nabwo mpembwe 5,000 mbwira Teresoriye ati niba kugenda mu ntara byo byonyine tugenda koreshaga igare kuyizenguruka nibura byasaba nibura 50,000 kugira ngo nibura ukwezi gushire nageze ku matorero none mpembwe 5,000 kuyema ngo niba ikosi iri kunaniye taha cyokora nyoboye intara inama y'intara bwa kabiri mvuga ikibazo cyanjye bakuru b'itorero bavuga ati aho kugira ngo wicare dukurikije aho watuvanye twebwe nk'amatorero tuzajya tuguhemba ubwo umunsi wo kwakira raporo buri torero ryangeneraga amafaranga runaka
ubwo ndangiza umwaka wose umwaka urangiye iyo ntara bayikatamo intare ebyiri ndavuga nti rero ko bayikase mu intare ebyiri ahari kose ishobora kuba rirangije noneho ubu ngiye gukora nk'umuntu nibura urangije kose cyakurikiyeho nagiye kumva numva ngo inama ya Firidi irateranye ngo izinara ngiye kumva izo ntara ebyiri bazizanyemo undi mupa abandi bapasiteri ngiye banjyana ibyumba ahantu hataragera kujya gufungura y'umurimo nk'umupiyoni ngeze ibyumba nahuye n'ibibazo bikomeye cyane cyo koraho bampaye 30,000 ariko ubuzima bwaho icyumweru kimwe nibe na mbere impembwa 5 nabaga ndi ku isambi wanjye ariko aho nayingiye nari ntandukanye n'umuryango ntandukanye n'abavandimwe banzi noneho ntangira ubuzima bwo kujya kubwiriza ibiti kuko nta bantu bari bahari cyo gihe twakora umurimo tumaze kwakora umurimo kujya guhanga amatorero ahantu hataraba adventiste cyokora Imana ikomeza kubana nanjye mu buzima bugoye ndibuka ibyo bihumbi bampaga twabikoreshaga icyumweru kimwe bitewe nuko umujyi bari batujyanyemo ni ku murindi w'intwari hari uruganda rw'icyayi rufite abakozi barenga 600 batunzwe no guhaha ahantu hatera nuko ubuzima buraducanga kugeza igihe narwaye bwaki amaguru arabyimba ikintu cyambabazaga cyane kugira ngo mve ahantu nashinze itorero kuva kuri ku itorero njye handi nagiye gufungura ni ukuba ngo nabyukaga saa 10 za mu gitondo ku isabato nkahagera saa 5 n'amaguru nagerayo nkabwiriza namara kubwiriza na abantu batazi agaciro ka pasiteri bwo iryo torero rifite nk'abantu wenda nk'icumi nasoza ikibwirizwa nka saa 7 abo bizera bakambwira ati pasiteri urakoze kutubwiriza dusuhuriza umugore n'abana ntihagire umbwira ati nibura uze unyure mu rugo nibura tugufungurire tekereza urugendo nakoze kiba ikibazo gikomeye cyane nkaguruka nk'aho saa 7 nkongera nkagera mu rugo nka saa 2 z'ijoro mba muri ubwo buzima kubera izo ngendo n'ingorane nyinshi kugeza igihe ibyo nari mfite nanone ndabigurisha kugira ngo tube ari inzu ndagurisha kugira ngo tubeho noneho mba muri ubwo buzima cyokora ndagenda mbwira perezida wa Firidi ndamubwira nti ndiho nabi dore narwaye bwaki ndi pasiteri mushaka uburyo mu ngenzo ati hangane narananutse ngera ku biro biri hagati ya 30 na 40 ku buryo abantu bandiye bakavuga bati uyu muntu avuye mu ye mibaba n'abana hari igihe bafata amafoto y'icyo gihe meze gutyo meze nk'agasaza abana icyo gihe no ku ishuri nta mwana n'umwe wagiye kwiga abana babaho kugeza n'igihe
iyo twatekaga ibyo kurya niho twize guko ubuzima bwo kubgabana kugira isahani yabo ntitwabuvukiyemo twavukiye ahantu hari ibiryo tubyarwa n'ababyeyi bafite ubushobozi ariko ikintu cyadutangaje tubonye ubuzima bukomeye twagiye dutangira icyo bita kugurira umwana wese isahani kuko iyo twabagaburiraga ku isahani imwe abafite imbaraga nibo babiryaga none turangije dufata isahani ya buri mwana noneho buri mwana tugashyira ikijumba kimwe n'udushyimbo duke tukavuga ati uri umucungane n'ibyo abana baba bo muri ubwo buzima niyo mpamvu ubona abana banjye nta n'umwe wize uretse umwana umwe nuko ibyo kusezerera biranga cyo kurafata icyemezo nk'umugabo mbwira umugore nk'i madamu ubu buzima burankomereye nzigukanika amagare njyewe ngiye gutaha njye gukanika amagare umugore avuga ati dore ibintu inzu yaragiye n'ibiki byose wowe uratunguka iwanyu uti ti n'ubundi byararangiye emera ukorera ha n'upfata iguhambe ariko gusubirayo ntabwo byagukundira n'ubundi aho ntabwo twagarura ibyo twari dutunze tukaba tugiye kuburwamo nuko nkomeza gusenga ariko Imana iratabara amen igihe kimwe ngiye kumva numva bampaye kujya kubwiriza mu materaniro makuru aho bita Iburera ngezeyo ndabwiriza impano yo kubwiriza Imana yari yarayimpaye muri ayo materano makuru ndabwiriza mbwiriza ubutumwa bwiza nubwo nari ntarabwakira abantu barihana iryo teraniro ry'amateraniro makuru abantu bararira batura ibyaha kugeza igihe shoje abizera n'abakuru b'itora bambwira ati duhe nomero yawe tujye kugusengera kugira ngo ari uzatuyobora tubonye umupasiteri nk'uyu Imana yabidukoreye ibitangaza nahubwo bari bafite umupasiteri nawe icyo nawe ufite baduhembaga amafaranga amwe ariko afite ikibazo cy'uko yari afite abana icyenda tekereza rero kuba ufite abana icyenda ugahembwa ibihumbi mirongo itatu ni ikindi kibazo iwe rero abonye bimuyobeye yirwanaho yarangiza kubwiriza ku isabato akambuka akajya hakurya Uganda akazana akanyanga kugira ngo arusheho kureba uburyo abamo ingorane rero zabamwe ni umugisha ku bandi umunsi umwe Imana ishaka kugira ngo imvane mu kibazo nari mfite yagiye kuzana akanyanga akimara kwambuka bahita bamufata polisi iramufasha imaze kumufata umufande wamufashe waruhagarariye iyo sitasiyo yari umudivantisite w'umunsi wa karindwi aramubwira ati pasiteri ni wowe tiniki ati rwose ubuzima bwari bumereye nabi njya kwirwana ati rero kugira ngo tudasebye izina ry'itorero ryacu ry'abadivantisite w'umunsi wa karindwi sinshaka kugufunga kubwo kurengera itorero duhe nomero z'umuyukoresha wawe tumuhamagare ahasigaye ibintu bigende neza abarazitanga icyo gihe hayoboraga pasiteri Ndwane ni wari uyoboraga i Kigali ni nde wari umukoresha wanjye cyakurikiyeho yaramuhamagaye ti pasiteri habameshi kalisi turamuzi ti ndamuzi ati mufatanye kanyanga ubwo inama muri icyo cyumweru yarateranye bahita bamuvana ku murimo arataha noneho muri mitasiyo bashima yuko arije ujya kuhayobora ha handi nabwirije mu materano mako ndagira ngo babwire kuva navuka nta bantu nigeze mbona nk'abo ngaho nyamara kumva ko bambwiye ko ngiye kuyobora Iburera
nashimye Imana ahubwo nihutisha iyimuka kugira ngo bandaza guhindura ibye icyemezo ngiye kumva n'umukuru w'itorero waho arambwira ati tubwire hungu umunsi uzaza maje ndawuvuga kuko kuri Filipi nabi ati ndashaka kwimuka vuba nabo baranyumva uko Imana yashakaga kugira ngo igire iki nkorera imvaneho bwaki cyokora ngeze muri iyo ntara nabonye ibintu bidasanzwe maze kwabona ibintu bidasanzwe nasanze abadiakoni n'abadiakoni kazi n'abakuru b'itorero batetse baje batwakiriye ahantu nagombaga kuba bari baguzi abizera bari bashatse umufuka w'ingano umufuka w'ibirayi ibiro 50 by'ibishyimbo n'umufuka w'ibijumba noneho banatetse mbese urumva gutekera umuntu ukunzwe bashaka cyari gitanga twasanga itsinda ringana n'aba ngaba baje kwakira pastor n'abana banje b'abanyabibazo nanjye w'umunyabibazo noneho bari batetse ibyo kurya harimo ubushaza n'ibirayi maze bagenda barura igisiniya baterekano cy'abana abana nibwo bwa mbere bari babonye intuze uriya muhungu nguriya mukuru uriya injide yavuze ijambo abonye ibyo bintu ati niba papa twaba tugeze muri ryanjuru bavuze kuko twari tubonye bidasanzwe twari tubonye bidasanzwe nuko ndagira ngo mbabwire iyo ntara ni Imana yampanaguriyemo amarira amen namaze amezi arenga 8 ntaha nakora no ku mafaranga bampemba kuko wajyaga guhazaga kuzura wese yazaga yikore ngira depo y'ibiryo abana batangira kuzamura indirimbo za 350 bararirimba za 200 za 200 zari za 200 nuko kubera igitangaza Imana yari dukoreye kandi tuvuye ahantu habi nibwo navuze madamu yambwiye ati rero murabona nta wuzi biri imbere njyana ku ishuri nige imyuga kugira ngo nibura turebe uburyo iby'uyu murimo nabonye harimo amakona akomeye kubera nta mafaranga twafataga kuri kote yarakiri ahari kubera twaryaga ibyo abizera baduhaye mudamu ajya ku ishuri maze kujya ku ishuri abizera baho baradukunda baratubwira bati imbago zo ku ntara tugiye kuziba guhingira ingano ahasigaye turagusarurira ngiye kubona mbona twejeje ingano ngiye kubona mbona no kuri konti kuko amafaranga yazagaho umuntu atayakoraho ngiye kubona mbona ngeze ku 1000 cyari igitangaza gikomeye noneho nibwo gacaca zaje muri ako gace hari umuntu wari warakoze jenoside bamukatira imyaka 30 bamaze kumukatira imyaka 30 ndabyibuka bamujyanye kumufunga iryo joro barabu buryo yabuze musimbisi mudamu we uno munkiri wari muri ako gace ashira ku isoko moto ya uwo mugabo yari maze igihe gito nyigura 400,000 nibwo bwa mbere nanjye natangiye muri ako gace muri ako karere ka Burera nige no kwa muganga twari dufite moto tekereza umuntu uvuye mutobo nkaho ngaho mu bigeragezo nka biriya kumva Imana imuhaye moto nuko mbaho ariko nina gusubira mu bihe
nanyuzemo umugore wese wabaga agiye kubyara nige hamagaraga nijoro tivonjane kwa muganga ubwo mbahungaho nari meze nka ya mpumyi Yesu yahumuye tumurareba ikitimo ndabona abantu basa nibite noneho ikindi gitangaza gikomeye cyane ubwo mbaho madamu kwiguta yeri yarashoje noneho mu ntara hano mu iburasirazuba ya Rukomo havuga ikibazo gikomeye pasiteri waho agira nibazo nabizera bamushakira ka 15 kari sansi ko kugira ngo bamutwike ubwo Firidi ikintu yakoze yahungishije uwo muntu cyo gihe Firidi yacu ari fiti ntara 54 baravuga bati umuntu waje hariya nibura hari intambara nkizo wazihagarika nindi bareba mu pasiteri 54 ubufindo bufatanye tina wundi wajya guhagarika iriya ntambara wabana neza mu dukurikizaho yanyuze nta mwizera yagiranye nawe ibibazo nta wundi wajyayo uretse bikora Imana ntagiye kumva numva inama irateranye ya Firidi ngo wowe tuguhaye imitasiyo iburasirazuba mu ntara ya Rukomo ndavuga na mbindo ariko pasi perezida anjyana mu cyumba arambwira ati rero ahantu ugiye mu ntambara nubwo ugiye mu ntambara iyo ntara yitwaramo neza izaguhindurira amateka kuko ku ntara hari isambu ya hegitari 8 nuhagera ukitwara neza Imana izahaguhera umugisha ndavuga ngo bwana perezida nanyuze mu ikosi rikomeye Imana izangendura ngeze aho muri iyo ntara baba batangiye kumpa amateka yaho ati rero iyi ntara umugabo witwa Pasteur Sembera nimwe yaguye bamurogeye mu materano makuru kinawe nurangara barakurangiza ndavuga ndi rero kumpa ububasha nk'umukuru w'intara mpindura icyicaro cy'intara nyishyira mu mujyi nyivana mu cyaro aho hari isambu nyivana maze kuyivana yo nyishyira mu mujyi mbwira perezida ni rero kugira ngo kuko abari ku rugamba nibo bamenye icyerekezo cy'intambara nahinduye icyicaro cy'intara nagezeze mu mujyi kubera hejuru kurinda umutekano wanjye no guhagarika intambara zihari nta kibazo ni wowe uri mu muraba ni wowe ugomba kumenya aho ubwato ugomba kubuganisha noneho njya kuri iryo torero nibyo nagiye kubwirizaho hari mu gitondo ku isabato ndangije kubwiriza ngiye kubona abantu mwizera aramanutse nibwira ngo agiye kunganira cyangwa yanejejwe n'icyigisho abarahagurutse ngo pasiteri manyanga ngo ubu twakunika ndavuga n'uwiteka kubabarike ngiye ndatuza maze gutuza mukuru w'itorero mu matangazo ya 5 aravuga ati inama y'itorero isigare n'uyu mugabo witwa Hezekiya na wasigare turasigara tirekintu umukuru w'itorero mukuru aravuga ati ikintu gitumye basigaza uyu mugabo nibwo bwa mbere tububonye ku isi ku masura twababajwe n'uyu mwizera wavuze ngo pasiteri manyanga ntaho yigeze amubona ntaho yageze gute tinone tumufatira icyemezo cyo kumuca mu bitabo by'itorero ndavuga ni rero umuyobozi w'itorero uyu narangije kumubabarira mu mwihorere ngo batangira kongorerana inama y'itorero ngo uyu katandukanye n'abandi ngo uyu ngo ashobora kuba atari umunyamahanga
ku isabati ikurikiyeho ndagaruka maze kugaruka mbwiriza icyigisho cy'igisho cya mu gitondo icyigisho cyari gifite umutwe uvuga ngo ubugambanyi bukomeye ku gihugu cy'iwacu n'ijuru ndangije kwigisha icyigisho cya mu gitondo ngiye kubona mbona abagabo bane harimo umugabo w'indamu ni kaba abandi nuze abayisiraeli batinye babanaki mbona aramanitse mbonye manitse mbona n'undi aramanitse mbona n'undi aramanitse mbonye bagabo bane nanjye ubwoba buramfata ndavuga ni rero mu bintu ngomba no gukora ngomba no kwiga no guhunga urabona hari umuryango abayobozi binjiramo n'undi w'abizera rusange ndaza noneho mpagarara ku neza mu muryango ndivuga ni ndavuga ngo aravuga ngo nguhaye ijambo ngo hoya ngo ndashaka ngo kuvugira imbere avuze ati ndashaka kuvugira imbere ndavuga ni uyu mugabo barahita abandika bahari abantu baguze aka 15 ko gutwika pasiteri uyu muntu kuvuga ngo arashaka kuvugira hano imbere barashaka kugica noneho ndaza mpagara nta mu muryango muha imbere y'ubuhimbi aravuga ati Yesu ashimwe bizera tahimbazwe ati muzi yuko ndi mu itsinda ry'ibyihebe ndi umwe mubirukanisha abapasitoro none ikintu kimpagaritsa njyewe mpagaze hano nihana amen abari bantegerejeho imbaraga zo guhita uyu mupasitoro ntabwo nyiri kumwe nabo mumbabarire nawe mbabarire ndavuga n'Imana ihabwe icyubahiro n'abandi batatu baza bavuga batyo bamaze kuvuga gutyo itorero ryose atamena intambara muri Kongo irarangiye nuko shima Imana mu buryo bukomeye cyane noneho inama ya mbere ibaye baravuga bati rero pasiteri turi intara warayimuye kandi iyi sambu niyo yazanaga amakimbirane none rero iyi sambu yacu ntakwikoraho ntabwira ni nk'abayobozi mwe ntabwo ibyazanye ari amasambu nazanywe no kubwiriza ubutumwa bwiza turi umupasiteri atandukanye n'abandi nuko turasoza inama ya gatatu ibaye nibwo umwizera umwe umujyanama umwe yavuze ngo mukurikije abapasiteri bayoboye intara hari ubwigizi mubona ameze nk'uyu ati ntawe muri hegitari 8 tumuhemo imwe kababyemera inama y'itorero yose iramanuka ndabyihorera ku yindi yakurikiyeho baravuze bati ishyamba pasiteri ntazongera kugura inkwi muzajye abagiye batema inkwi bamushyire ndagira ngo mbabwire iyo ntara nayimazemo imyaka 5 aramahoro noneho niyo ntara nibura nabashije kubona mu inzu yo kuvuga ati nsubiye mu buzima busanzwe nayibamo imyaka 5 irangiye numva muri njye hari ikintu kiri kunzamo cyari kimeze gite umuyobozi wa sitasiyo w'iki gice yarapfuye amaze gupfa umugore we atangira kwandikira abakuru b'amatorero abakuru b'intara ati mumenye ko umugabo wanjye yakoranye namwe ntahasize ntakabanza murebe uko mungenza mbona igipasiteri
ari igisirikare tavuga ni rero niba ari uko bimeze umuntu twari tuzi nka stationeri ufite ubushobozi apfuye nta nzu nta hasize umugore ningomeza kuba nka pasi ningomeza gukora gutyo muri iyi gahunda nzasubira hahandi navuye mu kurwara bwanjye nibwo imyaka itanu yari ishize ndabyibuka nagiye ku Kigali nzana umwarimu wo kunyigisha izi mashini zisirifira ibitenge by'abadamu ndagenda mushyira mu cyumba cyanjye mu cyumba nta muntu ndeba nguri iyo mashini anyigisha ibyumweru bitatu mba ndabimenya maze kubimenya ndangije iryo shuri muri iyi ntara nabo habaye intambara y'umupastoro wahayora agirana ibibazo bikomeye n'abizera kugeza igihe umuriro watse ukagera kuri firiti inama ya firiti nanone iraterana ati ninde uri bujye hari baravuga ati nta wundi uri bujyeyo nibikora Imana Stanslas ngiye kubona mbona ngeze muri iyi ntara ngeze muri iyi ntara mpagera hari intambara ijyanye n'ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kuko kwizera mpageze ati njyewe ubwo butumwa ndabwemera aba ari bwo mbwiriza amen kuko babuzaga abantu gusenga iyo ntara nyine niho nyishyira ku masengesho ariko nyigeramo umugabo umwe ariko yarasinzire witwa biganza yarangereranye turabizi ati twagiye tuyoborwa muri iyi ntara n'abapasiteri b'ibisambo ati niba nawe ujuru uri igisambo nawe uzakujya inyuma ati dore umugabo umwe pasiteri witwa Mbaraga yaje aniguriza ibihumbi magana ijana na mirongo itandatu byo kujyana umwana ku ishuri ndabimwima arangiza mvana ku nshingano aravuga ati hose ndaguciye ahantu wemerewe kubwiriza ari mu isoko ati rero ati n'uyu nguyu birangije tamwe nagiye ntago ari ukomeze ati rero niba ushaka kuyobora iyi ntara uzirinde kugira umukuru w'itorero wakifaranga na rimwe nubwo uzaba utarahembwa wemera urare mu nzu uburare ariko utageze ndavuga nta kibazo njyewe nta kibazo mfite nundiho ndavuga ni rero ahantu kuhaba birakazi ariko ndavuga nti nta kibazo iyi ntara nishyiramo ibihe byo gusenga no kwiga ijambo ry'Imana ariko ngira undi mwihariko kuko nari nshoje ishuri ry'ubudozi byageraga saa mbiri z'ijoro nkavuga nti ubu nta muntu n'umwe ushobora kuza gusura kwa pasiteri nkarara nkuri imyenda y'abatayeri kuko hano hari hashyushye ijoro bwajyaga guca saa cyenda maze gusohora imyenda y'ibihumbi mirongo itatu saa cyenda zagera nkahita manuka njya mu materaniro nava mu materaniro nkaryama byagera saa tanu nkabyuka nkajya mu ntara noneho kubera nirindaga kongera gusubira muri bwa buzima navuyemo no kubaho nibura hari abantu naka amafaranga kintu turahembwa mu ngurizi ibyo Imana irabindinda cyokora umwaka n'igice wagiye kurangira nanjye maze kubona inzu muri Rwimiyaga ndihuta noneho iyi ntara iraguka mu buryo buteye ubwoba dutangira kubaka n'isengero zigezweho kugeza n'igihe abantu bagiye ku mavi
bagashaka imana intari irazamuka kugeza igihe Philip ifata icyemezo ngo abapastoro bose bagomba kuza bakajya kwiga urugendo shuri mu ntara ya Bugaragara nuko intara iragenda irazamuka iri ya mbere muri Philip irazamuka no muri inyoni kugeza ku rwego tugeze wo kujya tumurika miliyoni 20 ndihuta noneho igihe cyarageze COVID iratera maze gutera n'abantu bari bazi ko namaze kwahe ko nakiriye ubutumwa kuko nabubwirizaga nk'uwatsindishijwe ariko ndagira ngo mbabwire igihe cyanjye nanjye cyari kigeze amen muri icyo gihe cya COVID nibwo bakinze isengero bamaze gukinga isengero noneho haza kubamo igihe cyo kuzikingura ariko bavuga ngo kugira ngo zikingurwe harasabwa ibi nuko hagomba kuza impuzamadini yo ku murenge bakaza abapastoro b'impuzamadini bakaza bakareba yuko urwo rusengero rwujuje ibyangombwa basanga rwujuje ibyangombwa noneho bakabona gutanga iki uburenganzira bw'uko urwo rusengero rufungwa noneho nagiye kumva numva Filipi irahamamagaye nk'umuntu wari umuyobozi urivuga rikijyana muri Filipi burya ufite amafaranga urayobora kuko ari njye wamurikaga amafaranga menshi ni ukuvuga ngo nari mu itsinda rivuga rikijyana kuko Filipi niyo yari ifite iyi ntara y'ifi arimo ari umutima wa Filipi none ikintu cyakurikiyeho nabwiye perezida ko muri kumbwira ngo dukore insengero ibisabwa kari ibi ngibi kandi tukabona ibyo bintu bimeze nk'iby'i Roma ibyo bintu ko numva umutima wanjye utari kubinyemeza cyakurikiyeho yaravuze ati mwo perezida wa Filipi ndakubwiye ngo kora icyo mpamagara abakuru abakuru b'amatorero mbagisha inama n'uyu mugabo yari arimo aravuga ati nyamara ibintu mubirebe neza twe nubijyamo twebwe ntabwo tubirimo mbwira perezida wa Filipi rero ntabwo biri gukunda ngo noneho niba bitari gukunda tugiye kuza tubyikore ndavuga nini muzi ngiye kumva numva bahamagaye abakuru b'itorero bamwe tuduhurire ku rusengero njyewe sinajyayo ngiye ndavuga ibintu by'i Roma simbijyamo noneho icyakurikiyeho baje ari kuwa kane w'isabato kuwa gatanu w'isabato nagiye kubona mbona ibiro byose bya Filipi biraje byicaye iwanjye tubwire ubu yobe urimo kandi twarabivuze ubu butumwa bw'intara ya Bugaragara ko buzakuzanira ingorane none ibyo bintu urimo ni ibihe ndabane rero genda abona ibintu murimo mwebwe itorero mwarijyanye Roma njyewe ntabwo mbyemera nuko bigeze ku wa nyuma mundihuta nijoro kuko bari bamaze kuza baje kwa kane w'isabato bazane kwa gatanu w'isabato hano n'iterabwoba ririmo mbona noneho n'urupfu rugiye kuza nibwo noneho iryo joro natekereje ariko ibi bintu ndimo ndamutse binzaniye urupfu naba ndi mu ruhande rw'Imana nuko umwuka w'Imana aransanga ijoro ryose ndara ndeba mbura amahoro
noneho nibwo ibyaha byanjye muri iryo joro byatangiye guhishurwa bigeze saa 10 n'igice ntangira ikintu cyo kurira mbabazwa n'ubupagani bwanjye saa 11 ngiye kubona mbona inomero perezida wa Filidarama irampamagaye kandi ndi kurira amahoro nayabuze nanga kumwitaba madamu timwitaba ngezaho ndamwitaba mwitaba ndi kurira tegora wabaye iki perezi ntabwo ndi muzima niba iki byagufashe wakoze icyaha kikiri gukuriza ndamubwira byankomeranye ntabwo meze neza ngo none se mfata imodoka nze ubwire ikibazo ufite nze mufashemo ndamubwira ni bwana perezida ikibazo mfite nta n'umwe wakimfasha keretse imana yo mwiza ubwo mpita mupa uko narindi kurira cyane uko umuntu yavugishaga noneho byarushagaho kuba bibi noneho ndakupa maze gukupa uyu mukuru w'itorero yari umujyanama muri Filidi ni ukuvuga ngo iyi ntara yabaga narimo ibibazo babibazaguje noneho perezida wa Filidi amaze kumva ko ndi kurira aravuga ati mfite umujyanama wanjye muri wa Filidi witwa bagaragaza Vushitini reka muhamagare mubaze ibibazo byabaye kuri pasiteri we kuko ntabwo yabiyoberwa ari mu ntara noneho baramuhamagara bamuhamagaye nawe yari amaze ukwezi kubise noneho kubera ibyanjye byari byagize byatumye nawe ibise arushaho gushwanyura noneho bagiye kumva bumva nawe imaranye bamaze kumva ari kuri ati se wabaye iki ibyafashe pasiteri nawe byagufata kiba ikibazo kimaze kuba ikibazo gikomeye icyakurikiyeho ku isabato niriwe nigaragura hano abizera bangezeho baje gusura baravuga ati rero pasiteri wacu yafashwe turashaka uburyo tumuhungisha uyu mugabo nubwo yari ari kubise ariko iwe ntabwo yari afite akababaro nk'ako mfite yaravuze ati rero kugira ngo ahangaha murabona ukuntu pasiteri ari kwigaragura dushobora guteza ibibazo kubera abantu bari kuza kwa pasiteri reka tumujyane mu rusengero anjyana mu rusengero yari ayoboye mbamo nuko inkuru itangira kumenyekana abagenzi ati na pasiteri nawe ijuru ryamugendera iki amen nuko umva barategaga bakaza kumumuriza ngeze aho umutwaro kuko ari undemereye ubupagani nanyuzemo amen numva ibintu birankomeranye numvise bimkomeranye barambwira bati rero ni ukujya mu ifamu aha hantu ntabwo uri buhabonere imana bitewe n'uburyo hari abantu benshi bari kuza kugusura ndavuga ni rero nkurikije uburyo meze urupfu rundiho umva toni y'ibyana ari nikoreye akadeyi k'ibyaha ndemerewe mu buryo buteye ubwoba mbwira abantu uti rero ntabwo nabona urugera aho muri kumbwira naba napfuye ndarya nise ko ndi kubona urupfu rundiho na muranyuza mu yihe nzira itarimo igari itarimo n'imodoka ko ndi na moto ko bishobora kungonga ati nacyo turagenda tugusubitse kuri iri gare ndavuga niho yahubwira igare rirangusha ati rero turagenda nibura amasaha atarimo abantu benshi nko mu masaa 11 saa 12 nibura ibinyabiziga byagabanutse n'ibiki byose baranjyana bamaze kunjyana ngera mu ntuze aho mu mafamu maze kugera mu mafamu noneho umutwaro urushaho kwiyongera mu buryo bukomeye
maze kwiyongera ndagenda ndyama muri mpukaba muri yo famu mbwira imana ibyanjye byose naturira imana mvuga ni imana ushatse wambabarira muri uko gushaka imana abantu b'imana nahuye n'ikigeragezo gikomeye Satana araza arangenderera anteza intozi amaze kunteza intozi igihe nari ndi gusenga dayimoni araza amagarara imbere aza mu ijwi aravuga turi ruguruhira iki imbabazi zakurangiriyeho ushatse ibyawe wabirangiriza aha ntabwo imana ikikwemera ndangije maguruka muri iyo famu ndaza mpamagara nabagaragaza ubwo nawe yari afite hari gushakira imana nawe yari ahari nabadi baraho ngaho ndabwira nibyarangiza hepfo hari akayaga gahari ndabwira njyewe ngiye kubirangiza ngiye kwiyahura kuko imana imbwiye yuko imbabazi zandangiriyeho aho kugira ngo nkomeze kurushya no kugora abantu n'uyu mutwaro nikoreye njyewe ngiye kubirangiza ngiye kwiyahura iyo ngira ababyaza babi mbanari yahuri wari uraho uzi uko urugendo rugendwa aravuga ati kuba imana yaguhishuriye ibyaha byawe ni ikikwerekana yuko umwuka w'imana ari kuriho ntabwo uwo ni satani imbabazi ntizirakurangirana kuko na n'uyu munsi umwuka w'imana akiri gutota umutima wawe genda ahubwo ujya gushaka imana naragiye ndapfukama ndatakamba ijoro ryose rinkeraho mu kime uwo munsi urangira ntakigenda ariko nabwo ntiremerewe mu buryo buteye ubwoba noneho aha mu gatuza numvaga umutima ugiye kuvamo guhagarara wapi umva nari nikoreye ivarisi y'ibyaha ikomeye cyane noneho ndakomeza ndatakamba igihe nasengaga nagiye kumva numva isengesho ryanjye rirahindutse kuko natangiye nsaba Imana ngo imbabarire ibyaha byanjye ngenda mvuga uko iki uko Imana yagihishuraga cyose ngenda mbwira Imana ati nicyo naragikoze nagisabira imbabazi ubwo igihe nari maze kunegekara mbuze uko nabigenza nagiye kumva muri njye numva isengesho rirahindutse rimaze guhinduka aho kugira ngo nsenge mvuga ni Imana mbabari iki cyayi iki nagiye kumva numva mpindu y'isengesho rivuga ati Imana yo mu ijuru kavukire yanjye niyo yarikoze niko navuze maze kuvuga ati kavukire yanjye nibwo nayikoze nibwo natangiye guhishurirwa imibabaro ya Yesu maze guhishurirwa imibabaro ya Yesu navuga nangaha ntabwo mpava nafashe ahantu rwose noneho nagiye kubona mbona muri njye meze nari mpfuka byo gucya mboni imbere yanjye Yosefu na Mariya bari gushaka icumbi bari kuza kushaka icumbi kugira ngo nibura Yesu abone ahavukira nuko ndavuga ati ntabwo ntaryo mbaha noneho ijwi riza rivuga ati kavukire yawe niyo yatumye Yesu abura ahavukira noneho ibyo twinjije mbura amahoro noneho icyari umutwaro noneho kiri kinjiye navuye aho noneho ngana mu musozi ibyabaye kuri Getsema Yesu abira ibyo yabivanze n'amaraso noneho uko byazaga mu ntekerezo zanjye niko noneho n'umutwaro wanjye waremeraga mwemera ati ni jyewe wabikoze ndabisabye imbabazi ngeza aho aho nari ndi gupfuka nahuye n'ibibazo ubwo nari aho nari ndi kumwe n'uyu muvandimwe
aho twari turi kuko urabona iyo umuntu yabonaga ibyo byo yateraga hejuru ari gutabaza noneho umuntu araza akomanga ati haje abantu musengega uyu nawe yari ari twari turi kumwe abaragize ngo haje umuntu avuze gutyo ndebyeho nari ngeze mbona nari ngeze ahantu ngiye kubona imbabazi zima mbona arahamfanze numva ndababaje noneho numva muri njye mboza amahoro nibwo navuga nti rero usenga ukwawe nanjye ndasenga ukwanjye mvaho njya hano ngize amahirwe kuko ijuru ryari ryamanutse riri gushaka kumbabarira kuko nari maze iminsi ndi mu mubabaro ukomeye cyane kandi ndi kubona umutima wanjye ugiye guturika hahandi nari ngeze ijuru ryarongereye hahasubiza amen ndimaze kuhansubiza bantu b'Imana Imana yangiriye neza cyane noneho imba ngeze ijuru yingeze karuvari aho ngomba guturira umutwa amen aho ngaho mageze naratakambye ndatakamba kabisa mbona ibyanjye birarangiye n'urupfu rwanjye ariho ruri noneho mbwira Imana ati mu bantu bishe Yesu nanjye ndature cyaha cyukarirwa mu nyimara kuvuga ayo magambo igisa n'icyo nari nikoreye cyari kimvuyeho nzamura indi numva indirimbo izamuka 66 ngo shima umunsi nakwemeye amen numvise ngo shima umunsi nakwemeye nyirangije kuyiririmba numva amahoro y'umutima n'icyasaga n'umutwaro cyose kivuyeho nuko ndongera ndabwira Imana ati mbwira uko bimeze icyo ngomba gukora noneho haba haje Yesaya 41 murongo wa 10 kugeza 15 aho ngaho bigeze ku murongo wa 15 nibwo noneho navuze ni uko byagenda kose ndashaka ko dusoma umurongo wa 14 na 15 w'igice cya 44 muri Yesaya igice cya 40 na Yesaya igice cya 44 na rimwe Yesaya 41 umurongo wa 14 na 15 ariko jyewe ndashaka ko tubisoma muri Bibiliya Ntagatifu cyangwa Bibiliya Ijambo ry'Imana kugira ngo byumvikane neza nite hejuru mu buryo bukomeye cyane bitewe n'urugamba ijuru ryabonaga giye gusakirana narwo nge ndasoma 14 haravuga ngo witinye Yakobo we wa munyorogoto witinye Isirayeli nubwo ubu bakugereranya n'intumbi nige ugutabara uwo n'uhoraho ubivuze umuvunyi wawe ni nyiri ubutagatifu wa Isirayeli dore nkugize imashini isya icukura ubutaka kandi ifite amenyo asongoye ugiye gutengagura imisozi uyishwanyaguze n'udusozi uduhindura umurama ayo magambo ni Imana yabwiye ndangije ndapfuka muka turakoze ndangije mita nsohoka mpamagara abantu bose bari baraho n'uyu mugabo yaratarabona imbabazi z'Imana ati nimuze musohoke Imana yambabariye muze babwire ibyanjye kwijuru ringiriye neza birangije baha ubuhamya maze kubaha ubuhamya Imana
tuizamurira icyubahiro amen uyu mugabo nawe aravuga ati rwose bana nange ndavano nyibubuni muri iryo joro nawe imana iramubabaza amen imana imaze kumubabarira nibwo noneho natangiye navuye yo mbwira president nti noneho ikibazo nari mfite cyarangiye amen bimeze bite teranye inama y'ibiro nze mbabwira icyo imana yankoreye ndagenda muha mbaha ubuhamya hari trezoriye hari na gitifu na perezida mbabwira uko bimeze perezida yarambwiye ati kuba waratuye ibyaha waravuze ko uri umunyabyaha imbere yabuyoboye umaze n'imyaka ingahe ubwo ni uburyo nta byaha by'ubuyobozi bivugwa nta byaha by'ubuyobozi buvugwa urasubirayo watura yuko ibyo wari urimo ari ubuyobe nibwo turi gukora ndavuga ni rero njyewe ntabwo ari ubuyobe ndi mu nzira ijya mu ijuru dore no mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi abeli ibyambayeho n'abeli ibyamubayeho dore yahishuriwe Yesu kandi yaratavuka ku ipaji 30 none rero ubu nibwo Imana ingize neza nari mwe kuyobora neza noneho mfite Imana avuga ati rero genda wandike yuko tudakwiriye gukora ndangije trezoriye ndavuga nige ntabwo nandika nabonye Imana nakandika nabonye Imana ntabwo nakandika ahubwo ngeze mu murongo wo gukorera Imana yego ati rero twebwe turakwivanira muramvanamo muramvanira mu iki yuko wayobye Terezoriya baramanitse kibwana muyobozi abaze kumanika uwo muterezoriye hashize amezi nk'atatu ani nkane ubu terezoriye bamuvanyeho icyo gihe nandi nari naricaye mba ndamuhamagaye ati ruri urwari kumbwa none rwageze no kumuhinga urumva iwe arahaguruka aravuga ati rero kugira ngo uyu muntu ibye bidakomeza kujya kure mureke tumushyireho idosiye ndamenye se murashyireho idosiye gute ati turagushyiraho idosiye y'uko uri umupfumu kuko icyo gihe nari maze imyaka igera kuri 5 mvurisha imiti y'ibimera y'ibyaremwe ndavuga ni rero niba mugiye gushyiraho iyo dosiye muravuga umuntu naraguriye ahasigaye azashinje ati turamufite ni pasiteri Munyazirinda Yuvenal ndavuga ni Yuvenal twarabanye mu murimo w'Imana ni pasiteri nashinje ko namuhaye n'umubibizi ibyo mubyemere pasiteri baba baramuhamagaye Yuvenal ufite nomero zabimubaza baba baramuhamagaye ati dufite ikibazo kuri gikora Imana Stanslas dufite amakuru yuko yaguhaye umuti niba yaraguhaye umuti turashaka ko umushinja yuko ari umupfumu aravuga ati nta n'igicuncu yampaye njyewe uwo mupasiteri ni inshuti yanjye nta n'umuravumba yigeza ibyo mutabishyira twabonye ibyo bibaye gutyo nibwo nagiye kubona ngeze mu rugo mbona perezida wa Inyoni aramamagaye amaze kumamagara arambwira ati rero kugira ngo utaza aho ukikorera bikakubera bibi shaka uburyo wandika yuko uhagaritse inshingano by'agateganyo nuramara kwandika ko uhagaritse inshingano z'agateganyo ube utuje kugira ngo nibura turebe uburyo tugufasha ubwo ni ikiyuda nawe urakize igifarisayo ibyo ndabikora maze kubikora urumva maze kubikora nari maze kuyobora intara imyaka 17 kandi iyo umaze kugeza imyaka 15 baguha pasiyo inama ya Filipi iraterana imyaka 4 bayivanaho
yuko nakoze yo nakoreye itorero kugira ngo nazahabwa na pasiyo barangije bazana undi mukuru w'intara aranca urumva ko nta kuntu wakombaga kongera kugira gute kongera kubura bavuga ni rero ko byagenda kose byo ntago binkanga kuko icyo shimira imana gikomeye cyane nuko imana yangiriye neza icyakabiri bari bazi yuko zageze zisaha kubera ubuzima nari ninjemo ntashoboye bwo busanzwe bazi ko zaba noneho nzagera igihe nka rwara bwacu nka buri cyo gutunga urugo nasabiriza ariko ndashima imana yuko ngeze kuri uyu munsi ntarabura ibyo kurya abana banjye batarabura ibyo kurya imana yarakomeje kundengera na bugingo n'ubu imana yacu habwe icyubahiro amen yaramfashije mu buryo bukomeye bangeretseho byinshi nagigeze no gufungwa hari ababonye ibintu byagiye binyura kunuze ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko ngo nyuma yaho ikindi bongeye gukora bagiye bavuga ko ngo imodoka yanjye iri kwambutsa abantu bajyana hanze abenshi mwarabibonye ku mbuga nkoranyambaga bambwira ati barakwica ko bagushyize dosiye yo kwambutsa abantu ariko nakomeje kuba mu gihugu n'ubu nyirimo Imana irangwanirira dosiye bashakaga icyo shimira Imana nuko iki gihugu cyacu turi mu Rwanda ari icya mbere mu iperereza kuko nibuka iperereza rimwe baje kuperereza kuko niba ndi mu bantu bambutsa abantu uwo bagezeho baravuga bati uriya muntu turamuzi muri aka gace ni inyangamugabo kandi uwo muntu bagezeho ntanugara umugevanzi Imana imagararaho gutyo na bugingo n'ubundi muri iyi ntara niyo nzamene namwe amaraso kandi Imana yarandengiye na bugingo n'ubu abari bahagaze ku musozi kugira ngo bakomere uburyo ndi bubeho nabi kuko namenyereye ubuzima busanzwe ntacyo busi amen Imana igenda kuko amabere y'Imana ni magari irantunga umugongo wayo ni mugari irampetse amen kandi izangeziya iyo tujya amen ngo rero Imana amen amen kandi Imana yankoreye n'abana banje iyi nzira bayigiyemo amen n'umugore wanje urumva rero nta kindi amen sinzi Imana icyo nzi cyo ndi mu murimo wayo amen kandi niteguye guhangana n'ibi bihe biheruka ibyo twanyuzemo ni ibimene by'ibicumu by'amacupa ibiri imbere n'ibimene by'ibicuma tuzabitambukaho Imana ihabwe icyubahiro amen Mi juru no mi si yose nazina gitesu Naryumunda kumutima Niryu wadu chunguye nizina Yesu Niryo ritwiringiza n'izina ry'umukiza riduhesha amahirwe nihagira umuntu ushimwa akarutishwa abandi nabarusha icyubahiro Yesu aramuhebuza n'izina rya Yesu niryo ritwiringiza n'izina ry'umukiza riduhesha amahirwe abamarayika bose bitwa amazina meza
ariko na zina ryabo bibasha kunezeza nizina rya Yesu niryo ritwiringiza nizina ry'umukiza riduhesha mahirwe yesanyize ibyago byose kandi ni unkomeza niyo nagize intege nke anyongera imbaraga n'izina rya Yesu niryo ritwiringiza n'izina ry'umukiza riduhesha amahirwe